Bibiliya yavuye tuguhaye ikaze muri iyi video aho tugiye gutangira uruhererekane rw'amateka ya Bibiliya. Dore ko ubushakashatsi bugaragaza ko Bibiliya ari cyo gitabo cya mbere cyacapwe cyane mu mateka y'isi. Kabone nubwo ari igitabo kimaze imyaka irenga ibihumbi, ariko kugeza n'izi saha nicyo gitabo cya mbere cyacapwe cyane mu mateka y'isi. Dore ko ubushakashatsi bugaragaza ko kimaze gucapwa inshuro zirenga miliyari 5 ndetse na miliyari 7. Urumva ko tugereje kugabanya abantu batuye isi, uko isi ituwe na miliyari 7, twasanga buri muntu wese atunze Bibiliya. Kandi ubwo ntago tuba tubariyemo abantu bazitunze mu matelefone yabo. Urumva ko ibwacyo iki ni igitabo kidasanzwe. Ariko se iki gitabo kidasanzwe bene aka kageni cyavuye? Nakubwira ngo nguhaye ikaze mu ruhererekane rw'amateka ya Bibiliya. Fata ikayi n'ikaramu ubundi twinjirane mu mateka aho byose byatangiye. Ubushakashatsi bugaragaza ko Bibiliya yatangiye kwandikwa mu myaka 1500 ishize. Ubwo aho ngaho tuba turi kuvuga umugabo witwa Mose, kuko iyo usomye neza amateka ya Bibiliya ubona ko Mose ari we mugabo watangiye kwandika Bibiliya, aho yanditse ibitabo bya mbere bibanza ari byo bikunze kwitwa ibitabo bya Tora, cyangwa se ibitabo 5 byanditswe na Mose. Ni ukuvuga Itangiriro, Kuva, Abalewi, Kubara ndetse no Gutegeka kwa kabiri. Aho ngaho ni amateka ya Bibiliya tuyatangirira, kuko iyo urenze Gutegeka kwa kabiri tubona ko Abisiraheli baba bafite imizingo y'ibitabo Mose yanditse, ari byo ibyo 5 cyangwa se ibikunze kwitwa Tora tubanje kukubwira. Nyuma y'aho ngaho tubona ko umwanditsi witwa Yosuwa ari we uhita utangira kuyobora Abisiraheli. Ariko rugikubita neza mu gitabo cya Yosuwa igice cya mbere umurongo wa 8, dutangira tubona ko Imana imubwira ko akwiye gusoma ibyo Mose yanditse. Aho tubona Bibiliya igira ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone ko ukurikiza ibyanditswe byose. Ahangaha ubona ko Imana ibwira Yosuwa yuko ibitabo byanditswe na Mose akwiye kujya abisoma amanywa na nijoro. Si ibyo gusa kandi, kuko Abisiraheli ibyo nabyo baje kubyongera mu muco wabo. Uretse gukeba umwana ku munsi wa 8, ari byo twita gusiramura muri iki kinyejana cyacu, n'iki kintu cyitwa kwigisha abana ibyanditswe nabyo babyongeye mu mico yabo. Dore ko umwana yatangiraga kumenya gusoma bamwigisha ko agomba gusoma ibitabo by'abasekuruza. Niko rero bigenda bikurikirana, ku buryo aho isanduku y'isezerano igiye wasangaga n'ibyanditswe cyangwa se iyo mizingo y'abasekuruza igendana nayo. Uko niko tugenda tubona isezerano rya kera rigenda riboneka, umwanditsi yandika babyongera mu mizingo, undi yandika babyongera mu mizingo, kugera aho twaje kubona isezerano rya kera. Bibiliya isezerano rya kera tubona ko igabanyijemo nk'ibice 4. Abantu bize teolojiya ibi byo babizi cyane. Igice cya mbere ni nk'igice twakita biriya bitabo 5 bya Mose bikunze kwitwa Tora. Ni ukuvuga Itangiriro, Kuva, Abalewi, Kubara ndetse no Gutegeka kwa kabiri. Hanyuma igice cya kabiri ni igice cy'ibitabo by'amateka: Yosuwa, Abacamanza, Samueli igice cya mbere ndetse n'icya kabiri, Abami igice cya mbere ndetse n'icya kabiri, Ingoma igice cya mbere ndetse n'icya kabiri, Ezira, Nehemiya na Esteri. Tukagira igice cya gatatu aricyo gice cy'ibitabo by'ubwenge n'ubusizi. Ahangaha dusangamo ibitabo nka Yobu, Zaburi, indirimbo za Salomo ndetse n'umubwiriza. Hanyuma tukagira n'ibitabo by'ubuhanuzi. Aho naho dusangamo ibitabo nka Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniyeli, ndetse tugakomeza no ku bahanuzi batoya nka Nahumu, ba Obadiya, ba Zekariya n'abandi ukagenda ukomeza kugeza aho tugereye kuri Malaki. Dore ko amateka agaragaza ko igitabo cya Malaki cyanditswe muri 400 gutyo na 30. Ni ukuvuga ngo kuva muri 400 gutyo na 30 kugeza igihe Yesu Kristo yavukaga, nta wundi mwanditsi tubona yandika, nta hantu tubona Imana ivugana n'abantu, mbese nta kindi kintu amateka agaragaza.
ni ukuvuga ngo Imana yongera kuvuga tubona ivugira mu mwana wayo Yesu Kristo wavutse mu kinyejana cya mbere. Aho ngaho niho tubona umukiza cyangwa se Mesiya wari warahanuwe mu isezerano rya kera avuka, akabaho ubuzima butunganye, akabaho nta cyaha, yigisha, ari umugwaneza, yuzuye urukundo. Tubona ko nyuma y'uko Yesu Kristo apfuye akabambwa ndetse agahambwa akaza no kuzuka nk'uko yari yarabivuze, tubona noneho abigishwa be cyangwa se abaje guhinduka intumwa bagiye bamamaza ubutumwa bw'uwo mugabo yagiye abigisha mu myaka 3 bari baramaranye. Aho niho tubonamo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Gusa tubona ko Luka we yari asanzwe ari umuganga usanzwe wo muri ako gace, ariko akaza kumva intumwa za Yesu Kristo zigenda zigisha ko hari umugabo wabayeho mwiza utunganye, akaza guhorwa ubusa, agahambwa ndetse akaza kuzuka, ariko ndetse ko ari nawe utanga ubugingo buhoraho. Nkaho ibyo bidahagije yuko ntawe ujya kwa data atamubonye, ubugingo bubonerwa muri we. Ibyo byaje gutuma Luka afata igihe cyo kwiga neza ibyo abo bantu bavugaga kugira ngo arebe niba koko ibyo bavuga atari ukubeshya. Ibyo ndi kukubwira ushobora kumva ari inkuru, ariko nawe wabyibonera mu gitabo cya Luka neza ku gice cya mbere. Tubona ko ari byo Luka atangira atubwira mu magambo agira ati: abantu benshi bagerageje kuringaniza igitekerezo cy'imvano cy'ibyemewe natwe rwose, nk'uko twabibwiwe n'abahereye mbere bigitangira babyibonera ubwabo, kandi bakaba ari abigisha b'ijambo ry'Imana. Nuko nanjye maze gukurikiranya byose neza mpereye ku bya mbere, nabonye ko ari byiza kubikwandikira uko bikurikirana, wowe Teofila mwiza, kugira ngo umenye ibyo wigishijwe ko ari iby'ukuri. Ahangaha tubona neza ko Luka yafashe igihe cyo kwiga ibyo intumwa zigishaga. Ibyo bituma nawe aza gufata igihe cyo kubyandika, ari byo tubona mu gitabo cya Luka. Nuko rero ubutumwa bwiza bwakomeje gusaga, bugenda bukwira ahantu hose, abantu bagenda barushaho kubukunda no kubumenya, bagenda baguka. Nk'uko tugenda tubibona mu bitabo bigiye bitandukanye yuko umunsi ku munsi Imana yagendaga ibongerera abakizwa. Nk'uko ushobora kubisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 48, tuhasanga amagambo agira ati: bahimbazaga Imana bashimwa n'abantu bose, kandi uko bukeye umwami Imana akagenda abongerera abakizwa. Nuko ubutumwa bwiza bwakomeje kugenda bukwira, ariko aho itorero ryabaga riteraniye hari igihe bagendaga bagira ibibazo wenda mu byo bigishijwe, cyangwa se hagati yabo habonetsemo ikibazo. Uko niko bandikaga urwandiko rw'ibibazo bafite, umuntu umwe muri bo akarujyana, kuko icyo gihe nta mesaje zabagaho, nta koranabuhanga ryabagaho. Umuntu umwe rero yararufataga akava nko mu gace kamwe akajya gushakaho intumwa iri. Muri izo ntumwa washobora gushaka ba Petero, mbese za ntumwa zose uko ari 11 zabanaga na Yesu Kristo, kongeraho Pawulo waje guhindurwa intumwa nyuma. Uko rero bagendaga bohereza ibibazo bibaza intumwa, niko noneho intumwa zandikaga inzandiko zibasubiza. Aho niho tugenda tubonera inzandiko z'intumwa. Tukabona nk'urwandiko Yuda yanditse, tukabona nk'inzandiko Petero yagiye yandika, tukabona nk'inzandiko Yakobo yanditse, tukabona nk'inzandiko Pawulo yagiye yandikira itorero ry'i Efeso, itorero ry'i Korinto, amatorero agiye atandukanye, ibyo yagiye yandikira abashumba nka ba Timoteyo, ibyo yagiye yandikira nka ba Tito, ibyo yagiye yandikira. Mbese nuko inzandiko zagiye ziboneka. Umwe yandikaga nk'ikibazo afite akacyohereza, hanyuma intumwa nayo ikandika ibasubiza. Uko niko twagiye tubona ibindi bice bigenda biboneka muri Bibiliya Isezerano Rishya, nyuma y'uko twabonye ko ubutumwa bwiza bwanditswe n'intumwa zari zihari zibyibonera. Hanyuma uko itorero ryagendaga ryiyongera, ibibazo bagiraga babibazaga intumwa, intumwa zikandika amabaruwa zikabasubiza. Ibyo nibyo tugenda tubona muri Bibiliya kugeza aho tubona igitabo cya nyuma cya Yohana yanditse ari ku kirwa i Patimo. Ubutumwa bwiza bwakomeje kwamamara ndetse burakomera cyane ku buryo byatangiye kugenda bikwira ahantu henshi cyane, biteza ikibazo gikomeye. Aho ariho Bibiliya yaciye mu bihe bikomeye, kandi ubwo tuvuga Bibiliya tuba tuvuga n'itorero muri rusange.
aho niho Bibiliya yaje guca mu kaga kadasanzwe ndetse n'itorero muri rusange. Iki cyari igice cya mbere cy'amateka ya Bibiliya. Ubutaha tuzarebera hamwe akaga noneho Bibiliya n'itorero byaciyemo kugira ngo uyu munsi tube dufite Bibiliya yuzuye uko tuyifite muri iki gihe. Nakubwira ngo niba warakoze subscribe ntago uzacikwa. Tubonane mu yindi video.